kubera yuko iyo watangiye muri bino bintu byo mu rusengero ugakinisha kuva muri iyo nzira uhita wisanga mu ngendo mbi. Yego hajya niyo hitwa abahatuye nibatwumve nabi. Ni mu by'Imana iyo uharenze uhita ugera ahantu hitwa mu ngendo mbi. Bivuze yuko iyo wabaye muri ibi bintu byo mu rusengero ukagerageza kubitatira ntago biguhira pe. Sinzi ukuntu bigenda, isi yo hanze nayo iragucanga kubera wamenyereye ibintu byo mu rusengero. Wandika indirimbo nta kamara, imbamutima zo kugira igitekerezo ko ngo nta kamara, byari ibihe bimeze bite kuri wowe? Nandika indirimbo yitwa nta kamara byari biturutse ku kuntu nabonaga abaririmbyi turirimba ijwi rya tenor. Yego abajene baririmba tenor bariyemera. Lemise nubwo ndimo Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24 umurongo wa 14. Twongeye tubasuhuze kandi tubifurize kugira ibihe byiza aho muri mu bice bitandukanye by'u Rwanda, bari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo. Nihe nibagiwe mujyi wa Kigali n'abari diaspora nabo ni benshi. Merci umeze neza? Turashima Imana. Mwaka mushya muhire kuri twese. Kutameze neza se? Yemeze neza man, yemeze neza. Ese ugira imyaka ingahe? Sinagiye se ugira ngo reba mu mutwe. Oya izo ndo mukurambere. Oya abakubonye ni mpamvu nkubajije. Abakubonye nyine guhera kera wamye ufite izo mvi. Ndi hagati ya 30 na 40. Umba ntagiye urukunyerera. Umba ntagiye. So turabakire rero ngira ngo hari twizere ko mumeze neza nkuko twatumaze kubivuga. Tugiye kuganira na Elisa, tugiye kwiganira ku ngingo zitandukanye, ariko kandi nanone Elisa yamaze gushyira hanze cyose ni kimwe. Yamaze gushyira indirimbo hanze, ngira ngo hari bari kuri channel ya Air Music Rwanda, ngira ngo mwabasha kuhaca. Ni indirimbo yitwa Umwiza ni Yesu. Umwiza ni Yesu. Iranjyana mfite umuziki umeze neza. Siko maze gura n'abantu ko nza ndi ndavangiye mu kiganiro na Elisa ngo yakoze indirimbo nziza, ngo umutubwire indirimbo ni nziza. Wow man shim. Imbaraga uri kuzikura he? Twari bisaba amafaranga, bisaba kuka. Hari indirimbo ngiye kumva ibintu bisaba kuka, ibintu bisako bisaba ko ari korari usanga korari yananiwe gusora indirimbo ewana, ariko nyine wowe usanga nko mu mezi nk'abiri muri uko kwezi nsohoye indirimbo ebyiri bro. Indirimbo nusa ko kugakura hehe? Urumva bino bintu nubwo tubibamo ariko nabyo bitubamo. Turiyeranja tukarya ubugari n'amazi, ariko abana b'Imana ntibagira ikintu batuburana. Indirimbo twavuga ko ku muntu uri kuyumva birashoboka cyangwa se birumvikana ko umuntu uri kuyumva afite icyo agomba kumvamo, ariko utekereza ku mishutingire ya ndirimbo ko nayo ni indirimbo irimo action zitandukanye kandi nyine zitari zisanzwe ku muhanzi bakwembetse kandi ko kwembekura kazi. Yego gukenyera ubwo barahita bajya mu mishanana. Oya no gukenyera ibitenge oya ko nakura nagaru gukenyera. Hariya no gukenyera cyangwa gukenyera ibitenge nyama. Abari muri comment ababyeyi batubwire baza wadi barimo batubwire niba warakwembetse cyangwa niba warakenye, ariko nyine kera nyirumva ni igikwembe. Biterwa na quartier, biterwa naho wavukiye. Haraho bakita igitenge, igikwembe, ibintu nk'ibyo nka kwa kundi usanga ahantu bavuga kaho nyumvira. Iwanyu habaga musazi cyane ndahazi. Niba gisimani. Ntekereza kuri biriya bintu by'imyambarire nabiganiye n'abantu tubana muri iriya tsinda. Mbanza kubumvisha indirimbo buriya mbere yo gushutinga indirimbo zanjye zose zisohoka bazizi. Dusanga kubera ukuntu ari Afrozouk ikeneyemo ibintu by'ibinyafrika, kandi igitenge buriya n'umwihariko wa Afrika, niyo mpamvu twahisemo kwambara igitenge. Amaribaye urayazi? Ni amaribaye ahubwo ni igitenge kidodesheje. Yego ni muri urwo rwego nyine twahise tuvuga ati abamama tubakeneye mwambaye iribaye, baza bayitsapye. Yego n'urugendo twavuga ko rumeze rute mu bigendanye n'umuziki kuri Elisa, kuko akenshi ugiye kureba ngira ngo hari muri muziki y'u Rwanda
ko njya nkunda kubivuga njya nkunda kubibwira abantu ko sinzi niba unabyibuka mu myaka ya za 2015 we kumanura hasi nyine wasanga muziki haba muri gospel na secular twireferaga kuri Uganda Tanzania n'andi makorari ariko nyine hanini twireferaga kuri ayo makorari sorry nako twireferaga muri ibyo bihugu muziki y'u Rwanda by'umwihariko katujye muri intano muri gospel ni muziki imisigaye imeze ite ubwo turava mu itorero ryacu tuvuge gospel muri rusange ariko tuze intano muri yego ni ukuvuga ngo tugiye muri rusange gospel yaciye kuri secular music ku rwego usanga platform zose z'umuziki zaba iziwucuruza usanga gospel iri hejuru kuruta secular kuko muri East Africa ugiye kureba performance ya Israel Mbonyi ni ya Diamond ubu usanga Israel amurusha imibare ibyo bisobanuye ko gospel yarenze secular noneho mu Rwanda ho mu gihugu cyacu gospel hejuru pe gospel urumva abantu bagerageza kumva zino radio za Kiss FM bumva indirimbo 5 harimo 3 za gospel ibyo biba bivuze ko ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose kugira ngo ubuhamya bwo guhamiriza amahanga ubundi mperuka iherekize rero nta rwitwazo nta kintu na kimwe wabona cyo kwireguza kubera yuko ibihamya byaguciye mu matwi ubishaka utabishaka yego ibyo tubona uyu munsi hari igihe cyageze ukumva ko ibyo tubona uyu munsi bizagera tukabibona muri gospel byari bigoye kubera yuko ibi bintu bisaba amafaranga kandi gospel nta mafaranga yabagamo ariho ba Mani Martin babivuyemo ba Patrick Nyamitari babivamo bakajya gukora sekira ntibibahire kubera yuko iyo watangiye muri bino bintu byo mu rusengero ugakinisha kuva muri iyo nzira uhita wisanga mu ngendo mbi abahatuye ntibatwumve nabi ni mu by'Imana iyo uharenze uhita ugera ahantu hitwa mu ngendo mbi bivuze yuko iyo wabaye muri ibi bintu byo mu rusengero ukagerageza kubitatira ntago biguhira pe sinzi ukuntu bigenda isi yo hanze nayo iragucanga kubera wamenyereye ibintu byo mu rusengero ubwo rero impamvu abantu benshi babivagamo nuko nta mafaranga yabagamo ariko kuri ubu agashashi kavuyeho gospel irimo amafaranga ku rwego umuntu ayikora ikagenza abajene banjye hari umujene uherutse kunsura ejo bundi nta kindi kintu akora akora muzike kandi ya gospel iramutunze i Kigali arandika indirimbo aracuranga umuririmbyi nyine wa gospel ariko iramutunze nzi n'abandi benshi umuziki utunze ariko icyo gihe ntibyashobokaga ariko ubu kubera irimo amafaranga ahubwo bazava muri sekira baza ba Alpha baraje ba Meddy baraje n'abandi bazaza yego hari igihe cyageze tubona imikoreshereze y'imbuga nkoranyambaga by'umwihariko muri gospel kuko akenshi ndetse hari naho tutaragera hari imbuga tutarageraho hari izitwa za Spotify hari n'izindi ariko sinabonye abadive barazigezeho ntabwo hari benshi turazikoresha cyane hari benshi batarazi yego Elisa wo mu myaka byibuza 10 iri imbere itambutse yari Elisa umeze ute muri music myaka 10 ishize nari ndi muri korali nkumva mpangayikishijwe nayo nkumva korali iriho idafite igihangano ntago nayibamo nkumva korali idakora sinayibamo ari naho nyine izina ryanjye ryazamukiye abantu benshi bakamenya igihe kiza kugera nyine ibya korali ndabireka nkora kariyeri solo yego mbere yuko Elisa ajya muri korali yari Elisa umeze ute mu buzima busanzwe cyangwa se mu buryo bw'iyobokamana kuko ntago umuntu ajya muri kariyeri ya gospel ari umuntu twavuga ufitemo ino ikirenge cyose burya kiba kirimo yari umuntu umeze ute Elisa uwo mu Elisa rero yari umudventiste njye navukiye mu itorero ry'abadventiste nta rindi torero nzi ubuzima bwanjye bwose nabayeho ndi umuririmbyi ariko nza mbonye bourse ngiye kwiga muri SFB mbona ibintu birakaze mbona ninjya muri ibyo bintu by'imiziki ntabwo nzarirangiza binsaba kuba mpagaritse kuririmba muri iyo myaka 4
iyo myaka yose nigaga ntabwo naririmbaga, nari mfokasinze ku ishuri, rirangiye nibwo nagiye muri korari. Yego. Ndaza kukubaza, hari n'ikintu nshaka kukubazaho. Muri no minsi ni cyiza ariko gisa naho nyine ku ruhande rumwe kitari cyiza mu buryo bumwe cyangwa se ubundi, bitewe abantu benshi bafite inyota yo kuba baba abahanzi, ariko ntabwo bari gufokasinga nyine ku ngaruka cyangwa se ingaruka nziza ry'ubwo ubundi ijambo ingaruka, impact nziza cyangwa mbi bashobora guhuriramo nabyo, kuko hari igihe nk'ubona nk'umuntu ukabona ushaka kuba umuhanzi ariko ntatekereze imbere yo kuba umuhanzi n'icyo agomba kubanza gukora. Ikiganiro hari abenshi bazacyumva, hari abaririmbyi, hari abizera, hari abanyarwanda, hari abitegura kuba abahanzi. N'iki wabwira umuntu wumva akeneye kuza kuririmbira Imana, n'icyo agomba kubanza gukora mbere y'uko agira ibyo atangira gukora? Ibi bintu tubamo hari akantu nakubwiye, niba twari off camera, niba twari turi kuri kamera ntabwo mbyibuka, ariko nakubwiye ngo ibi bintu nubwo mbibamo nabyo bimbamo. Yego. Urasabwa d'ailleurs kuba ufite iyo mpano yo kuririmba. Yego. Ukabana umuhamagaro wawe, ni ibintu utashobora guceceka. Yego. Kuko dufite ingero z'abantu benshi batari bafite ubushobozi, ariko kubera Imana, kubera na ya mpano, ugasanga Imana iciye inzira mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bakaba abahanzi kandi bakomeye. Yego. Icyo nababwira cya mbere ni ukuba bafite iyo mpano, icya kabiri bakaba bafite package, kuko ushobora kuba ufite impano ariko nta kintu uririmba, kuko muri gospel ntabwo dupfa kuririmba ibintu bibonetse byose. Yego. Muri gospel ni content. Iyo ufite icyo ubwira abantu gifite ireme, birakunda, Imana ica inzira, ugasanga abantu barakumva, impano yawe nyine ikazamukira muri iyo content uri kuririmba. Yego. Nta muntu ujya ureba akohereje link cyangwa se ugascrolling ukabona indirimbo ye, ukumva umugira impuhwe zo kuba ari umuririmbyi? Abantu tubana muri groupe ndabasuhuje. Yego. Duherutse kubiteramo comment. Umuntu yanyoherereje link y'indirimbo, ndahenda aho ngati bro, ngiye kukubwira ibintu ariko sinzi ukuntu uri bubifate. Yego. Ngiye ndi inshuti yawe, nkeneye ko nkugira inama itarimo ibintu by'ubwiko n'inarige, nkayikubwira nk'umuririmbyi mugenzi wawe. Ndabona ninde ukwandikira indirimbo, umujene arambwira ngo niwe ubyikorera. None se basi umaze kuyikora, hari umuntu consulta cyangwa umuproducer ukamubwira ati nyumvira ibi bintu ngiye kukubwira ubwoko bw'Imana? Arambwira ati ntawe. Gerega buriya ngo umuntu ukizwa ngo nta nubwo agomba gukizwa n'amagambo menshi. Niko yakubwiye. Deje ubwo ntagakeneye kumva n'Imana, ni namuru ukeneye kumuha. Yego. Urumva je nari nabanje no kwisegura cyane. Ndabwira ati sinzi uburyo uri bubifate, ariko ngiye kukubwira ibintu bimvuye ku mutima, nta rwango, nta mutima mubi, ngiye kukugira inama. Iyo umaze kwandika indirimbo ujya wirefera ukabwira nk'umuntu ati bro nyumvira rero aka kantu ngiye gushyira hanze, hari ikintu uri kumvamo? Yego. Ahita ambwira ati rero buriya gukizwa ntabwo umuntu akizwa n'amagambo menshi, no kuririmba umuziki ntabwo ukenera ibintu byinshi bro. Yego. Man, nyine numva ibintu nayo ngiye kumubwira abiciye amazi. Ariko buriya ikintu cyitwa content muri gospel kirakora cyane. Niba ari ikintu wanditse biba byiza uhaye nk'umuntu akakumvira, cyangwa lyrics ukazisharinga umuntu ukamubwira ati ndeberamo ibi bintu ntazakora ibara, kuko hari abantu baririmba ibintu bitabaho. Yego. Ukumva nyine ibintu ari kuririmba. Abantu bo muri groupe twarabidebase, bibi inkuru ndende, umujene bamugira inama, sinzi niba baraciye inbox bakamubwira, ariko mu by'ukuri niba turirimbira Imana, Imana ikeneye ibintu byiza, Imana ikeneye ibintu bifite ireme, Imana ikeneye ibintu byiza nyine, kuko nayo iba yaduhaye imigisha yayo. Yego. Elisa, reka tuduse n'abagaruka. Iyo urebye iyi turi kugenda twerekeza mu by'umwihariko uko tugenda dutera imbere, twagiye tubivuga imbere gatoya mu myaka y'ahambere aho twireferaga ku bihugu cyane cyane navuga Uganda, kuko yari iri hejuru mu kuva nyuma gato cyane tumanukana na ambassadors. Yariyo korali twavuga abantu benshi bakuze bahanga amaso. Erega n'ubu bro,
n'ubu ariko ugereranyije n'uyu munsi wa none hari utuntu duke tuza ku buryo nabo bareba nabo hari aho bibura cyane nabo hari aho tureke kubibura ariko hari aho bibura kuri ni kwiza hari aho bibura hari igihe kigera gusa hari akantu kamwe nakubwira muri ibi bintu by'imiziki Imana yahaye impano itorero ryitwa Abadventiste b'umunsi wa karindwi twagiye kuririmba ahantu Icyangugu mu cyaro cya danje korari yararirimbye numva nzanye urumeza amana kandi wabonaga ari utwana dutoya utatekereza ko aho twararirimbye numva umusatsi umvuyeho icyo nshatse kuvuga Imana yatanze impano mu itorero ry'Abadventiste ku rwego ntasobanurira umuntu abantu bararirimba ukayoberwa ukaba wabitiranya bati se none se iyi ni yindi yo kumuhima kandi ariyo mu cyaro cya danje hari korari ngiye kuri njye navuga ko abantu bagomba kwitega ari korari y'abajene n'abajene bakiri bato hari abwimbogo yitwa Lamboso ndabazi nyine iyo hari igihe wumva imyandikire y'abantu ukumva ni imyandikire nyine uwatekereje kuri iyo ndirimbo yari afite icyo ashaka kubwira umuntu kandi agomba kucyumva ku itegeko cyangwa se agomba kucyumva turebe dute ejo hazaza mu makorari kuko uko bukeye nuko bwije nk'uko tuba turi kubivuga amaterambere yagiye abaho uyu munsi wa none mu myaka ya hagati ya uraza kumva baratanya tuganira ku mateka tugende tuyazamukana na byiza kubwira abantu kuko hari n'ikintu nshaka ko abari kutwumva tuza gusobanurira abantu ku bigendanye n'imikorere cyangwa imikoreshereze ya YouTube icyo nacyo turaza ku kigo kuko kiri mu bigize muzike yacu za 2015 korari yari ifite YouTube nayo yari imihari ndakeka yari iza Ambassadors izindi ndirimbo twumvaga nk'izabakurikiye Yesu abatwara mucyo zari zifitwe n'abantu bo muri Tanzania ngira ngo hari Tanzania za Kenya iyo ugiye kuri icyo kintu uyu munsi wa none ni ikintu kimeze gute mu iterambere ry'amakorari mu gusobanukirwa bari gusobanukirwa social media bari urukubona bari kubyumva bati ikintu cya social media rero ni ikintu cyateye imbere ku rwego ntabasobanurira njyewe iyi ndirimbo nasohoye uyu munsi ejo vendredi nafashaga coming soon kayo ngashyira kuri TikTok yewe mu masaha nkane nari ndi mu kazi nagashyizeho narinjira mu kazi mu masaha nkane ndebye mbonaga kagimaze kugira 35,000 what niba abana ariho baba niba barahimukiye ntago mbizi icyo nshatse kuvuga ibi bintu by'ikoranabuhanga byihutisha ubutumwa cyane amakorari muri icyo gihe cyacu muri 2015 natwe twari dufite cano ariko twashyiraho tukabona ibintu ntabwo abantu babireba hari cano y'inyarwanda yitwa Freefem twafaga gusohora indirimbo tukajyana kuri Freefem bakatwaporodingira indirimbo za bundi bushya n'izindi nyinshi z'icyo gihe zari zifite views zirenga 500,000 noneho ubwo ntabwo twari tuzi ko bigenerating amafaranga kandi kirajya amafaranga ariho ari na menshi cyane kubera ama ads ntabwo twari tuzi ngo ni ibiki ariko ntabwo twakibreminga kubera yuko n'abastar basegira yasohoraga indirimbo ahijyana ku Nyarwanda wumva ari favor baguko hari indi yitwaga ngo .com ibyishimo.com hari ibyishimo.com hari n'ibishya.biz hari n'indi .com yego b.com urabajene bakoze akazi bake abo bantu twumvaga ari impuwe badufitiye ari ukudufasha muri promotion kandi bari gucuruza abantu rero baje kumenya uburyo ibyo bintu birimo amafaranga bafungishije iyo cano barayiripotinze yego barayifunga bayifunze indirimbo zacu turazibura kuko wabashyiraga CD niyo mu videographer yaguhaye bakabaninga ukanayisigayo kumva indirimbo yagiye kuri YouTube twabuze indirimbo abantu benshi babuze indirimbo nigeze guhura na Tonzi arambwira ngo yabuze album yose turamusuje naho hari urumva ubwo rero tumaze kumenya ko bigenerating amafaranga nibwo twatangiye gukora ama channels 2016 2017
birazamuka ariko ubwo ambassadors ikabiza umuvuno yego ikabuza ngo bikorwa bite ariyo mpamvu uba ubona harimo umwitangirizwa yego iri nk'iburayi yo umva urumva abandi bagikata Nyarugenge Nyarugenge ahubwo aho hafi bari bakibirirwa ari amakorosi y'urukuva za Karongi bakibitekerezaho rwose kubera ko ubwo burangare ntabwo bigeze babugira ngira ngo hari ubona ko harimo no kwicuza muri amakorari yongere kuguca mu ijambo ubona ko harimo no kwicuza muri amakorari zirimo Twaramucyo abasaruzi abakurikiye Yesu yakabaye ari brand ziri hejuru bari hejuru cyane none Twaramucyo basigaye biyaprodingira zimwe zo muri rimwe ahubwo na nirakorari ya Samuduha babwira Yesu anyway ifite n'igitaramo bari kurizi ariko ifite muri kwa kabiri nyine ubona ko habayemo icyoho cyane ku kijyanye n'icyo kintu twabisobanukiwe dute ni ukuvuga ngo rero icyatumye tubisobanukirwa ni ugufungwa kw'iyo cana ariko ubwo gufungwa kwayo n'ubundi si twe twabivumbuye n'abahanzi ba Sekira babivumbuye barabona babi cyane bamaze kubivumbura cano barayifunga bamaze kuyifunga tubura indirimbo zacu kandi tugisohora n'izindi yego nukuvuga ngo iyo batabivumbura n'izindi twari gusohora twari kuzibashyira yego turangije ducreating amacano bigenda mu 1000 5 10 birazamuka gutyo bigenda bitera imbere icyo gihe yenda ntekeza ko uri kuvuga ngo ducreating cano ariko umwe mu bafasha mbi yo gucreating cano kugira ngo agire aho nyawe ubwawe ugira ububiko bwawe wizeye cyangwa se bw'ibihamya byawe bw'indirimbo byawe wumvaga hari icyerekezo usibye amakuru yenda wumvaga ku ruhande wumvaga hari icyerekezo byaba bifite urumva ngewe iyo ngiye mu bintu mbibamo nikomeze amakuru yose nari narayakuruye mbizi ko nitugira amasaha y'ibihumbi 4 tuzamonetiza byari cyatana ahubwo byari icyataga ari naho akenshi ntago n'amasaha byariho ngira ngo hare ku makuru kuri twe uzaga basaba 1000 byonyine birangira ukahita uba eligible ni ukuvuga ngo ngiye amakuru yose nari nyafite nakoraga n'abajene banjye tubizi ko YouTube igihe n'ikigeri zaduhemba dushyiramo agatege Imana iduha umugisha bigenda bizamuka ariko ubwo ngewe ibyo byose biba nari mfite cano ariko iyo cano ikabana nkaho nta kintu imariye kubera yuko nashyiragaho indirimbo zanjye nkabona ntago abantu bazireba kubera yuko shasi nakubwira kubera iki kubera ko twari dufite cano zizwi arizo zijyaho indirimbo kugiye kuvuga yego washyiraho indirimbo yawe ugasanga yarebwe n'abantu musengana nka 2 usanga ifite nka views nk'10 izo views ukaba wamenya ngo ni ya Theophile ni ya kanaka noneho uko bigenda bisobanuka ngewe ndi papa si iyo ntuze nari mfite gahunda nk'ibi ndi gukora nari mbifite mu mutwe wanjye numvaga nzakora ministeri ariko sinari nzi ngo bizaca mu yihe nzira ariko numvaga ngewe urabona ukuntu Musani imeze yego Musani cyari n'indi groupe yo mu Burundi uzayibaze Jackson arayizi ni ukuvuga ngo ngewe igitekerezo nari mfite cyari big cyari cyo gufata big fishes mu makorari tukajya twikorera indirimbo ari byo wabonye nari nabitangiye dukora indirimbo zo kwibuka ariko nkumva nzavugana n'abajene banjye ariko zajyaga kuri channel ya Esrage icyo gihe ndavuga izo kwibuka zigitangira zajyaga kuri iyo channel yanjye noneho birazamuka dushyiraho n'izo twari twarabuze noneho mbonye bigeze kure bitangiye no kugeneratinga ibya bintu byuzuye turayirireminga tuyigirira korari n'abantu n'ubundi korari ndayifite yego urumva cano tuyigirira korari ariko iriho n'ibyo bintu byanjye yego ariko nyitanga nyifitiye project ubwo ndavuga ati ibyo bintu ninjya kubikora ni projet nini niyo nafungura cano from scratch kuri zero ntago byabura abantu kurumva ni ibintu binini nari mfite mu mutwe wanjye yego ubwo tugira cano gutyo ya korari irakura nza kuva muri korari nyine yego ntabwo ibyo dushaka yenda kongera kubigaruka ariko reka twigarukire duse n'abasubira inyuma gatoya uko by'umwihariko n'amakorari
icyo gihe twari dufite abahanzi nabo ntabwo twabibagirwa. Twari dufite ba Jacques Mwizerwa, ba Jarike Munyameta, twari dufite baba Muhimundu witwaga ntacyo mushinjura, mwibuka muri twa dusene twiyakoranaga na Jean. Ndamukunda cyane ngiye Muhimundu arabizi. Iyo warebaga ikigendanye n'abahanzi kuko akenshi icyitwa abahanzi mu itorero ry'Abadventiste mbere ntabwo cyariho. Ugiye kureba imyaka 5 bino mu bintu byancaga intege ngewe, yazanye ibintu byinshi muri kiriya gihe. Yari muziki y'abahanzi mu mboni zawe muri kiriya gihe n'uyu munsi wa none. Ubona ndaza niba byiza tuze no kuganira kubera iki impamvu abahanzi babaye toroshi ryamurikiye abandi bantu, kuko ryamurikiye bamwebwe, ryamurikiye bavumiriye afite Imana, ryamurikiye n'abandi bahanzi tubona. Ni iyihe mpamvu ituma uyu munsi none batagikora, cyangwa se muri kiriya gihe wabonaga bakora gake ariko icyo bakoze kikagera kure? Ni ukuvuga ngo kiriya gihe impamvu bari bakeya. Yego, bari bakeya, noneho ugasanga n'uburyo bwo kubatumira ni bwinshi, kandi buriya uburyo bwose wakora udaperforminga cyangwa utajya kuririmba ahantu uba usanga ibintu byawe bigenda bigira limite. Kuko tuvugishije nk'ukuri muri icyo gihe umuntu witwa Yvonne Uwase, umuntu witwa Muhimpundu, umuntu witwa Fanuel bari bafite amazina manini. Hari n'uwitwaga Birungi Scoville. Ese yagiye Birungi iwanyu we? Birungi wacu rero yarashatse. Amaze gushaka Birungi turagusuhuje, yarashatse urumva nyine amaze gushaka birivangavanga. Reka tubyibare tugeze kuganira umunsi umwe, uze kwibuka aho twari tugeze. Tugeze kuganira umunsi umwe aramwe ndamwe ese kuri icyo utagikora. Iyo arambwira ngo ushaka gutego ngo ubyihorere, ngo uriya umuntu yashatse biba bigoye wa muntu. Iyo umuntu yashatse wenda uri umupapa wabimanaginga, ariko uri umumama ushobora kugeraho ugasanga Theophile ntabikunda kandi wamushatse, cyangwa ugasanga rimwe na rimwe n'umwana kuko ababyeyi burya bagira impinduka zitandukanye. Yego, ni ukuvuga ngo njyewe ndabyibuka nabaga muri korali, nkaba mfite igitekerezo cyo gukora indirimbo, ako nkavuga ati si indirimbo izamara iki, nkahita nyishyira muri korali, ariko numvaga nyifitiye amaproje menshi cyane. Ariko kubera uko kuntu mbona nyine badafite spotlight cyangwa ibintu ubageze imbere, nkabigendamo gake. Ariko maze kuva muri korali nabonye nta yindi choice mfite. Ndabikora kubera yuko kubaho ntaririmba byo ntabwo nabishobora. Ujya utekereza ko wazasora muri korali? Biragoye ntabwo byakunda, ariko birashoboka, ariko nta gitekerezo cyabyo mfite aka kanya. Yego, kugeza ubu nayahe mahirwe ubonera mu kuba wumva wisanzuye mu byo utekereza, mu mikorere, kwa nyine ufite ubwisanzure? Ako kantu uvuze ku bwisanzure ushyireho akadomo. Mba ndi free, uba usanga nyine uko Imana yanshoboje niko nkora, nta pressure ngira, nta muntu mba mbese unkontorora cyane ibintu nk'ibyo. Ariko buriya iyo uba muri korali uba utegetswe kugendera ku mategeko n'amabwiriza by'itorero ubarizwaho. Yego, twa tukiri kuri cya kibazo cy'abahanzi bacu bariya tutakibona, ubona ari biterwa n'iki kugira ngo uyu munsi tube tutacyumva tube tutacyumva yagiye Uganda? Ngiye kuvuga ngo Yvonne Uwase ariko aherutse gukoresha konseri mwaka ushize, afite na album buriya, ubona ko ameze neza cyane, ubona ko ari kuza, ariko mbere n'umukoresha ikiganiro azanshimira ndabizi. Yvonne yagiye ahura n'ibikomere, buriya twaraganiriye kinini kuko ndi umufana we, ndamukunda, nkunda uburyo yikorera utuntu twe bucece kandi tw'udusirimu. Namuhuje n'umuntu witwa Musinga, kandi umuntu witwa Musinga reka mwamamaze, urihangana kuri Kwiringira TV. azangurire. Musinga ni umujene ukora ibintu byiza kandi uri serious. Aheruka no gukora indirimbo nziza The Guardians. Uretse na The Guardians se nta yatugisiyoni wabonye yasohotse uyu munsi. Yego nayibonye. Musinga akora ibintu bye kinyamwuga kandi igihe mwumvikanye nicyo ngicyo, kubera yuko afite team. Yego. Yvonne rero ambwira uburyo yahuriye n'igikomere muri ibi bintu by'amavideo. Ambwira abantu bamumaraniye proje umwaka. None se ubwo
sibyo byaguciye intege ati nibyo arambwira ati nkeneye umuntu uri serious kuko Ivona ni umukire Ivona afite amafaranga ubu ntabwo ari kubezwa no kuri uyu mugabane tumusuhuze simbizi ntabwo meruka kuvugana nawe urumva arambwira ati gemba numva nabikora kenshi gashoboka ariko nabihuriyemo n'ibikomere ndani nawe ngati ngiye kuguhuza n'umujene uzanshimira nyuma kuva namuhuza na Musinga iyo abitekereje arambwira ati warakoze Imana iguha umugisha kubera ko amukorera tu video twiza urumva kandi akamwubahiririza igihe abantu bose irimo bakunda igihe buriya ngiye ukuntu umeze dufashe iki kiganiro ukambwira ngo kizasohoka nyuma y'amezi 12 nta stress nagira kuko twabivuganye ariko niba turi samedi ukambwira ngo kuwa mbere ikiganiro kizaba cyarangiye kuwa mbere sinkibone ubu ufite amakosa Ivona amaze guhura na Musinga nibwo yabaye umuhanzi wa vrai nimuhura zabikubwira n'abandi ubwo ndabarabuye ubona ari cyo nabara abandi bazize ko abandi rero bagira imbogamizi zitandukanye kuko nka Ivona ibyo turi kwivugisha ni umukire mu byongera afite ubushobozi Ivona yabishatse yasohora indirimbo buri cyumweru ariko abandi ubusanga tugira imbogamizi y'ubushobozi ugasanga uri kujya mu mibare y'urugo wajya no mu mibare y'imiziki ugasanga ntago biri kuvamo warangiza ugafata umwanzuro ukaba ati nzagenda uko Imana izanshoboza nzagenda uko imbaraga zageze nka Bibiliya tubwiye ngo ugenda uko imbaraga zawe ukigendera uko imbaraga zawe zingana atari uko wanze umurimo ariko ukabalansinga ubuzima bw'i Kigali wabubalansinga n'umurimo w'Imana ugasanga nibyo waririmba ariko mu rugo amata y'umwana abuze ubwo wambwa ngo wasohoye indirimbo ntabwo byakunda yego reka tugaruke umwaka wa 2020 ariko tutagera ku mwaka wa 2020 nanone hari icyitwa ubumwe mu baririmbyi hari ikibazo njye nibaza sinzi niba nawe ujya ukibaza cyangwa se niba n'abandi bantu bajya bakibaza ariko kubera iki tutabona ubumwe bw'abaririmbyi cyangwa se bw'abahanzi reka tuvuge bw'abahanzi kuko niba tuvuga ngo Ivone niba tuvuga ngo Vumiriya niba tuvuga ngo Fanuel niba tuvuga ngo Jacques Mwizerwa niba tuvuga ngo Munyameta sibyo ko Munyameta yarakoze kude chapeau kuri we na Ivone hari collabo bakoranye kubera iki tutabona collabo yayo makora yabo bantu bameze batyo mu gihe muri Secure tubona amakorabo ndetse nta collabo yanjye na Ivone na Vumiriya wabonye nta collabo yanjye na Ivone na Vumiriya wabonye nyine icyo kintu kubera iki kidashyirwamo imbaraga aho wumva umuntu afite inyota yo kumva ngo niba tuvuge umujene muturi kuzamuka mfite inzozi zo kuba mfitanye indirimbo nande na Elsa cyangwa se na Ivone bigiye biterwa n'iki ko ibyo bintu bidahari cyane kuko yende mushobora kumva mwabikoze ari uko wari ufitanye relationship nande na Ivone na Vumiriya ariko umuntu mutashobora kuza gukomangira bikagorana biterwa n'iki Shangiye ntago umuntu ari ngewe rero buri kuntu nteye ntari n'umujene witwa Elisa ndamusuhuje yaje kunsura hano aricyo kimuzanye yego ngewe kimwe mu bintu ngenderaho nkuko nabikubwiye umbaza ngo ni izihe factor nashingiraho mvuga ngo umuntu agiye mu muziki ariko bizacamo kuba ufite iyo mpano no kuburirimba ibintu bizima yego ngewe niyo nta cano wabugira indirimbo twayikorana kabisa ntago ndi umuntu ufunze kuri urwo rwego numva ibintu ukora ubizi numva wenda icya content ntago twagipfa twumvikanye uburyo tuzagikora tukayikora naho twembi nta kibazo cyangwa wowe ukayizana tukayiha ubugororangingo numva nta kibazo ariko wenda wasanga harimo bene data bifunga ariko gihe ntago ari uko kabisa as long as umuntu gihe hari umuntu twakoranye indirimbo atagira cano ariko wenda bahita bavuga ngo ni umudiaspora yego bahita bavuga ngo ni umudiaspora yitwa Edison Bahati indirimbo twakoranye yitwa Umugoroba sinzi niba warayibonye nta cano yagiraga nibwo bwa mbere yaragiye gukora indirimbo yego ngewe iyo uririmba neza uri kundirimbira ibintu bifatika niyo nta cano waba ufite kabisa twakorana indirimbo niyihe nama wahereza abantu bameze batyo wumva ko urugero ntidushobora kurimbana na bakanaka ntidushobora kuko bibaho muri buno buzima hari abantu bateye batyo ko
urugero impamvu ndi kubikubwira hari abantu benshi nk'ubu navuga ko ari gake nigeze nkubwira ngo Elisa ndashaka ko tuganira ngo unclosing aho se nta ndwara n'iki bro ariko hari abantu ugera hari ikintu kiba gitangaje hari ukubwira umuntu ati ndashaka ko tuganira ukabona akwimye ikiganiro cyangwa se ukabona akwimye n'iyo korabo wari umudivantiste muhuje nyine mufite uburyo muri in touch mufite hari ibintu nyine muhuriraho wajya ukabona yayikoranye n'undi muntu utari uwahafi ngo ukibaza byagenze gute none buriya hari umuntu ushobora kukubwira ibyo ngibyo urugero aririmba nabi yego ugashaka uburyo umukwepa ukamubwira ati rero ibyo bintu ntabwo bishoboka akagenda abwira abanyamakuru ati Elisa yanyiriyeho none se Elisa nk'abakristo birakwiriye erega nitujya dukora ibintu wigeze kubigarukaho ibintu bimbamo uvuze ko bikubamo hari ibintu nuvuga ngo niba ibintu bitubamo hari ibintu twebwe nk'abakristo tutakabaye kuba dukora sibyo wenda abantu bari kutwumva baratwunganira yego hari uburyo Imana iba yaraguhaye impano ariko impano iyo utayikontroye nabyo si byiza yego ntago umuntu wese yaza kwa approachinga ngo mukorane indirimbo urumva uhita umwemera ngo mukorane indirimbo utamuzi utazi ngo aririmba ate utazi ngo nuwahe ugomba kubanza kumenya yizera ibiki yego arashaka ko turirimba n'ibiki yego ese kuririmba arabishoboye yego ibyo bintu utabishyize ku munzani wazisanga wakoranye indirimbo n'aba bantu bo hanze njye mfite abajene babiri tudasengana mu itorero banyatse korabo pe yego ndabwira ntabwo bishoboka agenda umudivantiste w'umunsi wa karindwi hari abadivantiste barayikwaka yego barayinyatse barenze abo ngabo cyangwa nabo ni babandi usanga nyine bitinyuka yarumva umuntu araguhamagara n'ubu mfite message nk'iz'abantu kuri TikTok nka batandatu bambwira ngo barifuza kumitinga nanjye tugakorana indirimbo ariko bamwe bampa nk'akarinki k'ukuntu baririmba nkumva nta kintu kirimo iyo numvise nta kintu kirimo rero mpita nkubwira ko bidashoboka pe nkubwira ati banza wimprovinge gutya na gutya ntabwo nkwiyemeraho nkubwiza ukuri kukakubabaza nkakubwira ndumva ibintu bitaragera ku rwego rwiza komeza ukore kubera Imana niba ubikunda niba ubiba mu bikunze ni ukuri tuzakorana indirimbo ariko ubu ngubu ntabwo byashoboka tugaruke inyuma gatoya wigeze kuvuga uti nakuze numva nshaka kuzaba kampani ikomeye ya muziki tuvuge musani nk'uko wari ubikomeye minisiteri numvaga nzakora minisiteri uyu munsi icyo gitekerezo kiracyakomeje cyangwa uracyashaka ubushobozi n'uburyo bwo kugira ngo ugere kuri iyo ntego se Imana hari ikintu yanyemye icyo gitekerezo kimaze imyaka 2 yego gikora ariko kubiba sindabona uburyo nabikora ndi n'umuhanzi nyine ndashaka kuzabitandukanye kubera ko birakora ariko kuko bikorera under my channel ntago bigaragara El Music ntago igaragara hari uburyo nshaka ko tuzabikora kandi muzagenda mubibona kubera yuko mba numva nta kindi jewe maze amezi 6 nibwo nasobanukiwe ko nahamagariwe gukorera Imana muri ayo mezi 6 maze y'inyuma yanjye nta kindi kintu nasanze nahamagariwe uretse gukorera Imana nta yindi option mfite yego ariyo mpamvu nkubwira ngo ibyo bintu bitinde cyangwa bitebuka ariko bizaba ufite byaratangiye ariko kubera gukorera kuri channel yanjye ntago bigaragara ariko dufite nk'indirimbo medleys nk'ebyiri twamaze gushutinga ziraho zimeze neza imwe twarayisohoje ubundi mu kwezi kwa mbere ntekereza ko n'ibindi tuzagenda tubikora gake gake yego femu ni ikintu twese duharane cyangwa se ni ikintu dushaka ntabwo bikunda ngewe oya femu ni ikintu dushaka ariko kuko akenshi hari igihe biba ngombwa ko femu iturusha imbaraga ukagendera ku gitutu cy'abantu cya public wari wagera kuri icyo cyiciro oya ngewe ntago aho ndahagera ujya utekereza ko umunsi wakigezeho bizagenda gute ngewe ntago nahindurwa na femu ngewe ndi wa wundi abantu tuziranye barabizi kare nari ndimo nganira na madamu arangije ambwira buryo mfite murumuna wanjye
yararimo ambwira ati yazashatse kanaka yego ariko muha pasi nawe ngasha ntabwo yamwemera ngo yirya nkawe no ariko ubona nirya wowe ubwo byarangiye dufashe ubwanzuro turavuga tuti reka ibyo tubyihorere yego ngo kuko atiriye ntabwo mwaba muvukana ariko mu by'ukuri ngewe niyiziho ko abantu bose umuntu ugerageje kunyaporocinga nta muntu njya nsubiza inyuma cyangwa abe sitaka kubera ko yangezeho nyine akabura sapoti yanshakagaho yego hari benshi ujya wumva kuko akenshi mu baririmbyi yenda bari kutwumva badukurikiye muze kutwumva neza akenshi abaririmbyi baba hanze bari secure baba bikontorora ariko abaririmbyi baririmba gospel akenshi burya baba bakontororwa na church ngira ngo hari nuko yenda iby'iwacu mu ma-adventiste bifite umurongo bihagazeho hari abujya wumva ukumva ngo kanaka twamukuye gutya ubona hari igihe ishobora kugera umuririmbyi agasumba itorero cyangwa idini cyane iyo byagenze gutyo se ni izihe ngaruka bishobora kuzana bigira ingaruka ku murimo kubera yuko niba waremeye kuyoboka ubwami ugomba gukurikiza n'amategeko y'ubwo bwami iyo utabikoze ni hahandi wumva korari yirirwa igongana n'itorero mu bihano bya buri munsi korari yagize ibibazo gutya na gutya bisaba gukurikiza umurongo w'itorero niba waremeye kuriyoboka niba bitagushobokeye kandi dufite hari korari yitwa Maranatha n'inshuti zanjye nibo bajya bavuga ngo turi independent choir niba wumva amabwiriza y'itorero utazayashobora ibere independent artist cyangwa ibere independent choir nta muntu uzagukoma nta muntu uzagukoraho uzajya uririmba aho ushaka ariko nta identite yo kuba ubarizwa ku itorero runaka ufite kandi hari umugisha udafite muri make kandi ni shame it's a shame on you kubera yuko niba uri umwana mu ruzabibu ugomba kugira n'umubyeyi kuko itorero riba rifite clôture riba rifite imbibi udashobora kurenga niba uzirenze ntabwo uri uwabo niba urimo imbere tuzi ugendere ku murongo none se ubwo iyo femu ishobora kukuzanira ikimwaro kuko hari imbibi uburyo utarenga burya nubwo wakwisanzura bimeze cyane ariko hari imbibi utarenga hari ikimwaro uba ufitiye ku bantu hari attention uba ufite utagomba kurenga hari na pressure uba ufite baragira ngo iki ubundi icyo kintu cyaragikwiriye ntabwo gikwiriye niba warayobotse ubwami nabivuze emera uyoborwe n'amategeko y'ubwo bwami yego Elisa 2020 ni umwaka twabonyemo abanyempano batandukanye ni umwaka umeze uti kuko ni umwaka twabonyemo ntabwo twakwibagirwa ko ari ni umwaka twabonyemo aba bahanzi sinabarimbye gusa kuko niba ubyibuka neza abantu benshi ntabwo bari bazi izina Kugana Yesu urabyibuka ntabwo abantu benshi bari bazi korari inyenyeri z'ijuru bariya basore ntabwo abantu benshi bari bazi hari amakorari hari umwaka 2020 hari ikintu kinini wazanye ngiye muri industry ya Kidventiste ko impamvu mbivuga ndabizi ntabwo rimwe kabiri gatatu n'uwampakanya namubwira ni dore fact zimeze gutya ni umwaka umeze ute kubyinanye na music 2020 ni umwaka wari mwiza nubwo wari mubi mu bigendanye n'ubuzima buri social abantu kubera covid yego abantu baragiye baratuza yego amagambo ashira ivuga noneho amagambo ashize ivuga ikintu cyabayeho abantu bafashe umwanya wo kwicara yego niba ari abiga bariga niba ari abasoma barasoma birangira babonye content nyine bitewe n'ibihe isi yari irimo ariho inyenyeri zaziye mu ndirimbo ya coronavirus ubwo bisobanuye ko iyo corona itabaho ntago bari nyine byari kugorana tujye tuvugisha ukuri yenda hari urabona harya ninde wakijijwe nuko yarakubise inoza yagiye ku Sauli yego yagiye ari kugenda i Damasiko ari kujya i Damasiko ageze mu nzira indogo bibona ikintu watabonye urumva arakubita ajya kumva indogo biravuze so iyo itavuga ntabwo ari gusobanukirwa icyo Imana imushakamo rero n'inyenyeri nibyo tuvuze mutazatwumva nabi iyo covid rwose itaza ntabwo twari kubamenya kandi byabaye byose bibaho kubera umugambi w'Imana kubera yuko buriya se
ibaze iyo bataza natwe tugahita duhura na biriya bibazo ni Imana tu reka mvuge ko ari umugambi w'Imana njye buriya ibintu byose indirimbo bagenzi bashize hanze yitwa ngo nta kampara ni jye wayanditse ni jye wayanditse uyitekereza njye narayumvise nta kampara nyine ndabirenga ariko numva ari ijambo risobanuye byinshi Imana ishimwe ugira igitekerezo cyo kuyandika turagaruka ku mwaka 2020 turabigaruka ntago abari kutwumva dushaka kugenda by etape kuko twabaye bakuru tugomba kugenda etape by etape ntacyo ndakwibutsa wandika irandi oya nanjye ndabizirikana wandika indirimbo nta kamara imbamutima zo kugira igitekerezo ngo nta kamara byari ibihe bimeze bite kuri wowe nandika indirimbo yitwa nta kamara byari biturutse ku kuntu nabonaga abaririmbyi turirimba ijwi rya tenor yego abajene baririmba tenor bariyemera lemise nubwo ndimo akabajene baririmba ijwi rya tenor bariyemera sinzi icyo mupfa no gushyira akaguru k'imbere kuko urumva ubusanga nibo bandika indirimbo ni abatoza b'amakorari nibo bantu baba bafite femu muri korari korari yagera ahantu umuririmbyi wa tenoro yaba atarimo bakavuga ngo korari ntiyaje kandi abantu bambaye amakanzu ari nka Vincent banatebeje ari abantu nka Tarara ariko baburamo Jackson sorry ndamuvuze ni urugero ariko riri kuniba none se baburamo Jackson bakora tegoro nziza zasibye none se urugero nko muri ambassadors akenshi ubuzemo iyo abantu yagiye bakaburamo Sara nta kintu kiba cyabaye urumva ndangije ndeba uburyo mu nzu y'Imana haba harimo impano ziyicariye yego hari umupapa yagiye muri Canada yitwa Jeff twarasenganaga kuri RMS kera waririmbaga muri El Shaddai oya Jeff ntago rari yabayemo tuwe harya yari producer twarasenganaga muri English group yari umuyobozi w'igihande cyacu yagiye muri Canada ariko kera nkiba muri korali hari ukuntu iyo twaririmbaga saa 5 kuko twabaga tumaze igihe tudahari twaririmbaga indirimbo nshyashya yego ari akantu twishyizemo niyo twayiga kuwa nyuma ariko tukiyeranja samedi tukaririmba indirimbo nshyashya saa 5 yego noneho twaba twayiririmbye uwo mujene ibintu byo kuririmba yari yarabibayemo akaza kunyegeza ku ruhande ati bro uyu munsi mwaririmbye indirimbo nziza yego cyangwa ati indirimbo mwayiririmbye ariko yari itarashya yego urumva indirimbo twize wenda nko mu cyumweru kimwe ugasanga payi ntarabifata arabiriye ku ruhimbi yego yarangiza Jeff akabwira ati bro mwari mutarayifata pe yego icyo nashatse kuvuga rero ni uko mu nzu y'Imana harimo impano nyinshi hari abantu baba bakontorora aferi zose zo mu nzu y'Imana kwigira kamara rero nta kintu na kimwe byakugezaho mu itorero ryayo Imana yatanze impano nyinshi zitandukanye ku buryo wavamo umurimo wenda ugahungabana ariko ntiwasenyuka kuko ari iby'Imana yego niyo papa sinari mfite tugaruke ku mwaka wa 2020 ni umwaka tumaze kubona ko hari abantu wadusigiye kuri wowe wabaye umwaka umeze uti kuko ni umwaka abantu basobanukiwe muri mwe twanavugaga turi kwerekeza ku musozo ariko turi no kureba nanone cy'imyaka buri myaka uko yagiye twapudetinga ni umwaka wapudetinze abaririmbyi batandukanye ni umwaka wapudetinze Vumiriya sibyo undi waduha umwaka 20 waduhaye Ndera waduhaye Kugana Yesu waduhaye Inyenyeri uriya mwaka waduhaye undi Ndera ko waduhaye abantu benshi ariko mu bo tuzi uyu munsi wa none Fanuel yahozeho Fanuel ni na mukuru yahozeho nakuze mufana yahozeho sinzi impamvu adasaza ni mugufi sinzi nase ni mugufi Fanuel ntago ari muremure ngiye nakuze mufana arabizi niwe muntu wa mbere nahaye amafaranga menshi ari umuririmbyi ubundi ibintu by'indirimbo nshyiramo ubwenge nyine ntago byanshirisha nyine ngo numva ari ibintu bikaze ariko Fanuel we numvaga bikaze yego bitewe n'imyaka yaririmbagamo ibintu birenze muri za 2014 niga muri SFB Fanuel yari afite album ndabyibuka aroncinga ku Karambo yego twagiye kuririmbayo
shanamaye 50,000 ndi umunyeshuri bro. uri umunyeshuri byari ubwo 2014 fane uzayamwena byibuze uzamusubize ako naramukundaga undi hari ukuntu umuntu amafaranga ukumva arakwibye yego ukabati ndayagwaye ariko Fanuel mugomba ibirenze ibyo ngibyo yahagararanye drapo ry'abartiste b'abadventiste igihe kinini rwose ako tugiye no gukorana indirimbo bro turakorana indirimbo yego hari mu bahanzi natwe twibagiye ko hari n'undi witwa Millionaire Yvonne nawe n'umwaka 2020 mu bahanzi ubona bariho uyu munsi wa none reka dukoresha akayamvugo ariko ntize kuguta mu mutego yenda bitari ngombwa hari uwo tubona waba warakabirijwe bitari ngombwa oya nonjyane muri duel n'abana baririmbye jewe as long as uririmba ubutumwa bwiza Imana ishobora gushyigikira ibintu byawe atari n'ibya danje ngiye kubaho urugero hari umusista witwa Mabosi ntago ari umudventiste ikigendanye n'ubushobozi bwe ndagikemanga kubera yuko turaziranye n'inshuti yanjye muzi kera muri groupe nubare aba muri El Music twanakoranye iyo ndirimbo ejo bundi twasohoye ya El Music yego yifatiye indirimbo mani na telefone mu muhanda ubwo narindi ndi gusenga uzamunsurize cyane karimo bo karamfasha urumva cyanjye karamfasha icyo nari nshatse kuvuga ntago bisaba ibintu by'ubwenge bwinshi n'amafaranga menshi ntago bisaba umubwiriza w'agahano ntago bisaba protokole za danje Imana ishobora guherekeza ibintu byawe biri cheap nese coronavirus ifite video ya danje ntago ifite no mujene wayikoze so zumuze Steven Steven urumva Imana ishobora gukorera muri ubwo bushobozi bwawe bukeya ikintu cyawe kikaba kinini iyo ndirimbo ifite miliyoni zirenga 6 za views era ndirimbo nanjye akenshi ku bantu hari bari kutwumva yitwa Dufite Imana iyo ndirimbo Dufite Imana yewe dufite Imana nabari kurira n'ukuri mwihanagure dufite Imana ariko kwa aho biziko ko nanjye nashobora kuririmba warapfubye ngiye napfubyemo umuntu muzima nuko ibintu bya kwa yego turi kwitegura gusoza ariko twavuga ko mu mboni zawe kuko mu minsi iza uzaba uri umusesenguzi ni nacyo kintu tubura burya aho nsesengura abantu bakabirijwe ya ntago uzambona muri izo diwe gusesengura ibyakabiri abakabirijwe buri uzi icyo bura tugira muri industry ya kidventiste ntago tugira abantu nyine bazi kuvuga ngo reka turebe ibitagenda tubivuge sibyo ibigenda tubivuge oya dutinya gukandagira mu mahwa n'amagi kandi ibi ugiye kureba impamvu nyine dufite n'ubuke bw'itangazamakuru kandi uyu munsi wa none kuba wafata mikoro kuba wafata kamera ukavuga ibintu byubaka nta kosa ririmo sibyo niyo mpamvu ubona uyu munsi wa none dufite ubuke bw'itangazamakuru tumeze nka cyagiye urabona cyagiye mu gihe cy'aba artiste bari secure bafataga umuntu yabaga yavi Karongi akazana indirimbo kuri eko nazirukankanye bro ari kuzirukankana kuzigena ku ko nazirukankanye ibyo bintu uyu munsi wa none ni iby'abadventiste turimo sinzi niba utabibona yego gusa twagiriwe umugisha covid tuzanira YouTube sinzi niba nabyo ubyibuke naho ubundi twari guseba kuko ari nayo mpamvu twakabaye kuba dufite abajene sinzi niba icyo kintu ubasha kucyumva twakabaye kuba dufite abajene bitangira umurimo ugakora YouTube mu buryo bwa entertainment ariko yivuga butumwa mu rwego rwo kugira ngo supporting Elisa nawe gusapotinge kuko nemera ko nta muntu n'umwe ubaho wigira ntago bishoboka ibyo bintu ntibyakunda yego uko wabikirangiriye kose cyane birashoboka hari umuntu mwegeze kumpa urugero birangira nkeneye Sankara ukikenera Sankara aranyica none ariko none se sibyo so rero dukeneye kuba twagira abajene benshi oya no gufatanya buriya ubumwe n'imbaraga yego nigeze kukigarukaho niyo mpamvu nimubwiye ngo tuzagira igihe uzagera mu gika cyo kuva ngo Elisa ni umusesenguzi twakabe kuba dufite Muze Thomas
wateruye inanga mu myaka za 70 na za 42 aterura inanga akajya abwira Sankara uko bayiterura akajya abwira Sankara uko bayiterura ati wa mwana we gira gutya so rero ibyo bintu Sankara sinaze gucuranga atwara inanga atwaye ntaduhutaze turamwemera ariko Sankara ni inshuti yanjye so rero ibyo nibyo narindi kuvuga utagira ngo narindi kuvuga gusesengura ibindi icyo rero nicyo kintu dukeneye ni nayo mpamvu ubona itangazamakuru ryacu riri cheap cyane by'umwe ku Adventiste hari bandese hari Kwiringira TV hari Ijwi ry'Ibyiringiro hari Itabaza hari Umurinzi hari yitwinye hari Inyenyeri nayo iri kuzamuka neza Ibambe nayo genda iza gutya ariko igenda gutyo so dukeneye kuya ngo ariko nanone numva n'ubuke bw'amakuru tubona nubwo turi bamwe ari abanyamakuru abandi bakaba content creator nyine n'ubuke bw'amakuru tubona harayabuze se turayabura burundu cyane ese dufite abaririmbyi dufite amakorari umukoraho akavuga ati reka ibyo bintu byawe byihorera ati ibyo bintu byawe byihorera ati ujya kuncuruza urukumva so rero icyo kintu kigenda tuzafata igihe cyo kukiganiraho si rimwe si kabiri yenda tuzagira uburyo tugane ko nkeneye ko umunsi tuzajya twicara turi gusesengura muzike tureba ngo ibi bimeze bitya ni byiza bigume cyangwa ni bibi tugira iki ujye uza hano ngiye ngo ikiganiro cyangwa ni bibi tubishigikiye so Elisa tugana ku musozo hari indirimbo zawe nyinshi ari nayo mpamvu ngiye kugusaba ko byibuza ugiye kureba agace nubwo kaba agace k'indirimbo cyangwa udusobanurire Air Music kurabiza abantu benshi twiza bigoranye utagira ngo ubura hariya wiza hariya araba mbere SFP yego hitwaga Imburabuto yego yego hari abantu benshi twize muri Seraye kandi Seraye nta cyongereza twavugaga byabaga bigoranye nubwo yenda mu mbabare kubivuga gutyo ariko Air Music bisobanuye iki ku muntu uri kutwumva yumve ko Air Music bisobanuye iki Air Music ni umuryango witwa Elisa Music yego ni Elisa Music Family yego ni umuryango w'abakunzi b'umuziki wa Elisa yego nta kindi gisobanuro kirenze icyo ngicyo yego ubamo abantu bakunda ibihangano byanjye n'abantu b'inshuti zanjye mu kinyarwanda cyiza wa muntu ugukunda akidekarara abatera igihe w'ibintu ukora ndabikunda uwo muntu mba numva nta kindi kintu akwiye uretse kuza muri ministry agashyigikira umurimo w'Imana ko ntabamo ubwo ntago nkunda kuko abankunda baranyibwiye ahubwo we ntunkunda abankunda barabimbwiye kuko Air Music urayizi ariko ntiwigeze unsaba kuyibamo ubwo urumva unkunda ubwo nta n'urukundo hariya n'urukundo rw'umpamo n'urumamo sha uburyarya sha uburyarya Elisa dusoze rero turi kubwira abantu ko imbere hacu mbere yo ko dutekereza ko dushobora kugira minisiteri ya muziki ariko uyu munsi tukaba tutaraba success dutegereza iki Jewe nyuma yo kuva muri korari nabanje kureka ngo irondo ryivangure n'ibisambo kuko urabizi igihe gisobanura ibintu byose yego imyaka 2 irashize uyu mwaka natangiye kuririmba maze gukora agatuti hari n'utundi 2 mfite muri iyi feb nekereza ko uyu ari umwaka wo gukora nkigera abakunzi banjye kuko ndabafite mfite abantu bambwira ko bakunda ibikorwa mbakora inkora ntekereza ko yari umwaka wo kwegera abakunzi banjye nzaririmba ahantu henshi ama invitation ndayafite ndanayemera ariko mbere barantumiraga nkabyanga kuko numvaga nshaka kujya kuririmba nkisanga naririmbye bundi bushya kubera ni abantu bamenyemo yego nkisanga naririmbye umunyagaro w'isengesho kandi korari n'indirimbo ya korari yego uyu ni umwaka wo kwegera abantu banjye nibigera nko mu kwezi kwa 6 dushobora kuzakorana ikiganiro nkareba move n'ukuntu ibintu biri kugenda Imana yampaye umugisha w'ikintu ko ikintu cyose nakenera mu murimo w'Imana Imana irakimpa pe sinzi inzira ibikoramo ariko Imana incira inzira akaba ariyo mpamvu nko mu kwezi kwa 6 aribwo namenya ngo muri ayo mezi 6 asigaye imbere nshobora gutegura konseri cyangwa se nkayishyira umwaka utaha yego icyo nari ngiye kukikubaza rwose that's nice ari igihe utekereza kumva ko
nubwo turi gusoza uraza kwihangana kukikubaza mu gihe cya nyuma, ariko hari igihe ugitekereza kumva ko ushobora kuzaba uri umuntu isi yose hanze amaso? Izo ni inzozi nahoranye mani, izo ni inzozi nagize kera nkiri umwana, ariko bitewe n'aho naziroteraga nkabona ni kure. Hari indirimbo naririmbye nsoza ishuri, sinzi niba warayibonye. Yego. Nyine nari mfite inzozi nyinshi, ariko nareba ahantu ndi kuzirotera nkumva nakongera nkiryamira nkarota bushyashya. ugatamo kubyuka ugatibyuka turaryamye mu mazi. Uryamye mu mazi, byuka wongera urote neza. Ariko nkurikije ibyo Imana yankoreye byose, mbona nta kindi nayitura uretse kuyikorera. Nzabikora pe. Yego, good. Twizere ko imbere hari watubwiye collabo na Fanuel, hari abandi bantu bazwi ushobora gutekereza collabo? Ufite ndabafite, ariko ntabwo ari abadive, kandi abo bantu sinakorana n'abindirimbo pe, byangora. Yego. Abandi b'abadive ntabo mfite, ariko projet na Fanuel irahari. Yego. Hari umujene witwa Fabrice, uramuzi? Ndamuzi, wa Kabeza. Yego. Uramujene urabona future imeze ite? Fabrice ari mu bintu neza, akora ibintu neza, yigeze kunyandikira nasohoye indirimbo aranyibwira, nta nimero ye nagiraga, ariko ni umujene nabonye uri mu bintu neza, kandi noneho ni umuvideographer, sinzi niba afite na studio ya audio. Afite New Hope, buriya uzamuganize, buriya azakubwira imvuko za New Hope Studio kugira ngo ibe video, ibe nyine atangire kujya muri video. Nagiye mpeka abantu benshi, nuko mbaheka nyine bucece bikarangira, ariko njye mbona nyine ashobora kuzaba arabizi, kandi noneho ibintu arimo arabikunze. Ubu ubona nyine yabishyizeho umutima, ntekereza ko Imana izamushyigikira, kandi nakenera ubufasha, twaramenyanye, ubufasha bwose yakenera namusapotinga. Dusoze ahubwo se twatinze, amagambo yose wamvugishije nta n'amazi. Reka kadushimire abari badukurikiye, ngira ngo hari ikiganiro cyacu na Elsa Muhayimana nakagaruka. Music Rwanda, mukomeze muhasure, Kwiringira TV mukomeze muhisure. Ngira ngo hari kandi nkuko twabivuze, turifuza ko twakira abantu benshi, tukagira uburyo tujya tuganira kuri muziki, nta gutinya, nta kurya indimi. Hari uburyo wanga kuvuga ikintu kugira ngo udasitara, ariko mureke tuvuge, twubake muziki, kuko uko tuvuga niko twubaka muziki cyane. Impamvu bitangazamakuru byo hanze biba biri active cyane, nuko biba bifite aho bibera active. Rero natwe mureke twubaka ubwo buryo, bajene muze dufatanye. Reka tubashimire cyane, mbabwira ngo mukomeze gusubscribinga Kwiringira TV, mukomeze gusubscribinga Music Rwanda, ndetse mukomeze mutange umusanzu ukomeye, twubake itorero, twubake urwatubyaye, twubake n'imiryango yacu. Amen. Mwakoze cyane kubana natwe. Mani bamugisha. Amen. Kwiringira TV, ubutumwa bwiza kuri benshi, gukizwa kwa benshi. Matayo 24:14.